Igitekerezo cy'uko twebwe abantu atari twebwe buri gihe tugenzura uburyo twitwara ni igitekerezo giteye ubwoba, ariko niko kuri. Buri wese imbere muri we yifitemo ingufu atagenzura, atazi n'aho zituruka zigena imyitwarire ye. Ibyo tubona inyuma ni umusaruro cyangwa se ingaruka z'izo ngufu. Ibitekerezo, imyiyumvire ndetse n'ibikorwa byacu. Mu by'ukuri ntabwo tuzi ikintu kibyutsa amarangamutima yacu kigatuma buri wese muri twebwe agira imyitwarire itandukanye n'iy'undi. Umuntu ukunda kumara igihe cye ari kumwe n'abandi basabana, umuntu ukunda kuba ari wenyine, umuntu ugira umwaga, umuntu witonda. Dufate urugero ku mujinya. Muri rusange iyo ugize umujinya cyangwa se uburakari, uba ufite umuntu cyangwa se abantu utunga agatoki uvuga ko aribo nyirabayazana, ko aribo bakurakaje. Ni nawe ava ibibazo bibiri dukunda kubazanya: warakajwe n'iki? Warakajwe nande? Mu by'ukuri buri gihe ubona umuntu wakurakaje, nyamara wibereye inyangamugayo wowe ku giti cyawe ukareba kure cyane, ushobora gusanga ikigutera umujinya, uburakari cyangwa se kutishima gifite imizi muri wowe kure cyane kurenza uwo muntu uvuga ko ariwe wakurakaje. Hari amarangamutima ashobora gushamikira ku kintu cyatubayeho mu bwana cyangwa se uruhurirane rw'ibintu runaka byihariye. Iyo ubyitegereje neza, ushobora gukora urutonde rw'ibintu runaka n'amarangamutima bitera. Buri gihe iyo bigenze gutya ndarakara cyangwa se ndababara. Buri gihe iyo urakaye, ntabwo buri gihe ari wowe uba ugenzura ibirimo kukubaho. Uba uri mu marangamutima aho icyo ushaka gusa ari nyirabayazana. Uba ushaka umunyacyaha cyangwa se uwakoze amakosa yaguteye ayo marangamutima. Ibi ntabwo biba ku burakari n'umujinya gusa, ahubwo biba ku marangamutima menshi. Nk'umwana w'uruhinja nzamuhindura umuntu nshaka kwaba we. Umuhanga mu mitekerereze n'imyitwarire y'abantu wabayeho mu kinyejana cya 19, John Watson, wanahimbye igitekerezo cyiswe behaviorism, niwe wavuze ibi. Behaviorism ni igitekerezo cy'uko imyitwarire y'umuntu ikomoka ku buzima uwo muntu yabayemo. Bivuze ko umwana wese wamukoramo umuntu ushaka. Ushatse kurema umunyamahane wabikora, ushatse kurema umunyabwoba wabikora, wamuhindura umugiraneza, intwari cyangwa se ikigwari. Mu ruhinja nzarukoramo umuntu nshaka ko ruba we. Ibitekerezo bya John Watson byari uko imyitwarire n'imikorere y'umubiri wa buri kinyabuzima n'abantu barimo ari imyitwarire ushobora guteganya mbere, bivuze ko ushobora no kuyigenzura ubuzima bwose. Mu 1920 muri kaminuza ya John Hopkins, Watson yakoreye ubushakashatsi ku mpinja nyinshi zifite hagati y'amezi 3 n'umwaka umwe w'amavuko. Yafataga uruhinja rw'amezi 3 akarwegereza buji yaka kugira ngo arebe niba abantu bavuka bazi neza ko umuriro utwika. Yafataga inyamaswa nk'inkende cyangwa se injangwe akazegereza impinja kugira ngo arebe niba abantu bavuka batinya inyamaswa. Yavuzaga amajwi y'ibisimba iruhande rw'impinja kugira ngo arebe uko zitwara. Aha niho yamenyeye ko impinja zidatinya umwijima. Aha niho yamenyeye ko umuntu ushobora kumugenera ikintu azajya atinya ubuzima bwe bwose. Ubwoba bw'umuntu ushobora kubugenzura. Yafashe uruhinja arushyira mu mwijima, azana urukwavu arushyira iruhande rw'uruhinja, arangije acana itara. Uruhinja rukibona urumuri rukabona n'urukwavu, ntabwo rwikanze, nta nubwo rwagize ubwoba. Nyuma yafashe inyundo akajya ayikubita ku kintu iruhande rw'urwo ruhinja. Uruhinja rwatinye ubwo bwoko bw'urusaku. Nyuma yagaruye urukwavu, noneho uruhinja rurarutinya, nta n'urusaku ruhari, bisa naho yari amaze kurema ubwoba muri urwo ruhinja. Ubu bushakashatsi nibwo bwatumye Watson afata uyu mwanzuro: ikintu gitegeka isi gituma abantu bakora ibyo bakora byose ntabwo ari urukundo, ahubwo ni ubwoba. Kuri we n'urukundo ubwarwo rutegekwa n'ubwoba. Nibwo butuma abantu bakora kugira ngo batazasonza, butuma babyara ngo batazazima, butuma basenga ngo batazarimbuka, butuma bashaka inshuti ngo batazaba bonyine, butuma biga ngo batazahabwa akato n'ivangura. Nibwo butuma dukorera amafaranga yose tukayatanga, ubwishingizi, ubwizigamire. Ubucuruzi. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Reka tuvuge ku myitwarire karemano y'abantu, ahanini ishingiye ku marangamutima atagirwa n'izindi nyamaswa. Ibyinshi mu byo tuvuga muri iki kiganiro byanditswe mu gitabo The Laws of Human Nature cya Robert Greene. Amarangamutima yose atubamo nk'ubwoba, umujinya, ibyishimo, urwango, urukundo, ishyari, ukwikunda, yose iyo uyahurije hamwe niyo agena ibyo bise imiterere y'umuntu, la nature humaine. Imiterere n'imyitwarire y'umuntu ifite inkomoko mu mikorere y'ubwonko bwacu. Ubwonko bwacu ni nabwo bugenzura amarangamutima yose atubamo. Iyo myitwarire yawe n'ibikuranga byose byiyubatse mu myaka 5,000,000 inyoko muntu imaze yiyubaka mu mibereho, imibanire n'imiterere. Ibikuranga mvuga ni bya bindi abantu bakuvugaho buri gihe iyo izina n'isura yawe bivuzwe. Aritonda, ni umunyamahane, arasuzugura, arakazwa n'ubusa. Amarangamutima yose dufite ushatse wavuga ko yavukanye n'uburyo umuntu yabayeho nk'inyamaswa izi kubana n'izindi. Aya marangamutima yose dufite yafashije abantu kubaho muri iyi myaka yose. Uburyo abantu bize kubana hagati yabo, bagahuza ibikorwa byabo, bagashyiraho uburyo bwo gutumanaho no kubahiriza amahame bose bahuriyeho, ibi ngibi ntabwo byari gushoboka iyo abantu bataza kugira amarangamutima. Ibyo abakurambere bacu babayemo byose byakomeje kuba muri twebwe, bikagena imyitwarire yacu kugeza n'uyu munsi tuba mu isi igezweho kandi irimo abantu n'ibintu byinshi. Kera cyane abakurambere bacu bataravumbura ururimi kugira ngo bajye bavugana, ukurokoka no kubaho kwabo kose mu mashyamba aho babaga kwari gushingiye ku gutumanaho hagati yabo, kandi ntabwo bavuganaga kubera ko indimi zari zitarabaho. Gutumanaho kwabo kwari gushingiye ku marangamutima. Kugira ngo bashobore gutumanaho kandi batavuga rero, byabasabaga gukoresha ibimenyetso bigaragara ku mibiri yabo, by'umwihariko ku masura, bishingiye ku marangamutima barimo: ibyishimo, isoni, ubwoba, ishyari, ugushimira. Aya yose ni amarangamutima agaragara inyuma ku mubiri w'umuntu. Ushobora kureba umuntu ukamenya ko yishimye, ko ababaye, ko afite ubwoba kandi utigeze uvugana nawe. Ibimenyetso by'aya marangamutima nibyo buri wese yasomaga ku isura ya mugenzi we, ari nabyo byatumaga bahererekanya cyangwa se banduzanya mu buryo bwihuse kandi bunoze imyiyumvire yabo. Bageze igihe bamenyera amarangamutima ya buri umwe, ari nabyo byagize uruhare mu kunga ubumwe kwabo, kumvira hamwe ibyishimo, akababaro, ndetse no kunga ubumwe igihe hari icyo bagomba kurwanyiriza hamwe. Uyu munsi nabwo twese turacyaha agaciro kandi tukubakira imibanire yacu ku marangamutima y'abo tubana, ari nabyo bidusunikira kugira imyitwarire y'amoko atandukanye, kwigana abandi mu buryo tutazi, kumva ushaka ibyo bafite, kwandura umujinya wabo cyangwa se umuhangayiko wabo. Birahagije kubona umuntu arimo kurira nawe ukumva amarira araje, niyo waba utazi icyo yabaye. Dutekereza ko ibyo dukora byose ndetse n'ibyemezo dufata tubikora ku bushake bwacu, nyamara ntabwo dutekereza uburyo twanduye amarangamutima y'abandi akaba ari yadusunikira gufata ibyemezo dufata. Twese twubaka inzu zimeze kimwe, tugura imodoka zimeze kimwe kandi mu gihe kimwe, twambara imyambaro imwe twese, kandi ibi byose tubikorera rimwe, tukabirekera rimwe. Tuvuga ko bigezweho, nibyo abandi bagezeho, ubwo twese nibyo tugezeho. Hari izindi ngufu dukomora ku mateka yacu ya kure, nazo zubatse imyitwarire yacu ya buri munsi. Guhora twigereranya n'abandi no kurebera agaciro kacu mu cyiciro duherereyemo, haba mu mikoro, mu gushaka cyangwa mu kuba ingaragu, mu kugira umuryango munini. Urundi rugero ni ingufu zidusunikira buri gihe mu kubarizwa mu itsinda runaka, kandi buri gihe hakaba amatsinda atandukanye afite ibyo atandukaniyeho, rimwe na rimwe by'ibihimbano bidafatika bitakanagiza agaciro. Twebwe turabafana b'ikipe iyi n'iyi, mwebwe kubera ko mufaniriya yindi ubwo ntabwo mumeze nkatwe. Twebwe twavutse mu kwa 8, mwebwe mwavutse mu kwezi kwa 4, ntaho duhuriye. Twebwe turya inyama kandi mwebwe ntabwo muzirya, ubwo ntabwo muri abacu. Ibi ngibi wongeraho kwiyoberanya twese duhuriyeho mu rwego rwo guhisha imyitwarire itemewe n'umuryango mugari tubamo. Ibintu twifuza ariko bitemewe muri sosiyete byose turabihisha, ari nabyo birema uruhande rw'umwijima buri wese muri twebwe afite. Abakurambere bacu bari barumvise neza uru ruhande rw'umwijima buri wese afite ndetse n'ibibazo ruteza. Bizeraga ko buri wese yifitemo umumarayika n'umudayimoni icyarimwe. Kubera ko abantu ari inyamaswa zizi kubana, abantu b'umwimerere bakora ibyabo batiganya iby'abandi ni bake. Iyo abantu bafite uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka, inshuro nyinshi bariganana hagati yabo. Nyamara kugira uburenganzira bwo gukora buri muntu ibyo ashaka byagatumye akora ibye atarebye ku bandi. Umuntu buri we iyo uri wenyine iwawe mu rugo nta bantu barimo kukureba, atandukanye cyane n'umuntu uba we iyo ugeze mu bandi. Niyo mpamvu tugira imyambaro myiza twambara gusa iyo turi mu bandi. Ntabwo nzi abantu benshi babyuka mu gitondo bakambara costume na cravate igihe bari mu ngo zabo ntaho benda kujya, nta n'uwo benda guhura. Twese dufite ukuntu twitwara iyo abashyitsi baje. Ukuntu twitwara iyo turi mu bandi cyangwa se iyo turi mu kigare ni imyitwarire natwe ubwacu tutazi ko dufite, tutanagenzura cyane. Ni imyitwarire tugenda twiga uko dukura, ari nayo mpamvu umwana ukubaganye mu kiliziya umubyeyi wamureba ikijisho aho kumukubita urushyi nk'uko asanzwe abigenza iyo bari mu rugo. Iyo turi mu bandi mu buryo tutazi twisanga turimo kwigana ibyo abandi bavuga n'ibyo bakora. Buri wese muri twe muri we ahorana icyifuzo cyo gukwirwa neza kandi akemerwa muri groupe runaka. The desire to fit in. Mu rwego rwo kumva ko dufite umwanya mu itsinda runaka, duhindura uko tugaragara, uko twitwara cyangwa se tugatangira kugendera ku mitekerereze y'iryo tsinda, imyemerere n'indangagaciro zaryo. Dutangira kugira ibyo dukora muri iryo tsinda, tugahindura ibyo tuvuga n'ibyo dukora kugira ngo abandi banyamuryango b'iryo tsinda babone ko dukwiye kuba turirimo kandi batwemere. Muri iryo tsinda abarigize banduzanya amarangamutima. Itsinda cyangwa se ikigare ubamo gishobora gutuma witwara mu buryo utari kwitwara iyo uza kuba uri wenyine. Uko itsinda rirushaho kuba rinini kandi rigashinga imizi, uko rimarana igihe kinini niko rirushaho kugenzura ubuzima bw'abarigize. Buri tsinda twese tubarizwamo rigira amategeko, amahame n'imigenzo rigenderaho. Ashobora kuba ari amahame n'amategeko adafite aho yanditse, atarumvikanyweho n'abagize itsinda, ariko buri wese arayazi. Amatsinda tuvuga hano ntabwo ari ikigare cy'inshuti gusa cyangwa se amatsinda yo ku mbuga nkoranyambaga. Ashobora kuba amadini dusengeramo, abahuriye ku kunywa ubwoko bw'inzoga runaka, abafana b'ikipe runaka, abatuye mu gace kamwe, abakunzi b'umuhanzi runaka. Buri tsinda muri aya ngaya riba rifite amahame abanyamuryango bose baziranyeho, nubwo yaba nta hantu yanditse. Buri wese aba yarayize ku ruhande rwe. Bashobora kujya gutangira kunywa inzoga runaka, buri wese agafata icupa cyangwa se ikirahuri cye akagikomanya n'icyundi ngo cheers. Bagatangira kuganira ku bintu by'imikino bakamera nk'aho bose babikunda. Muri buri tsinda nubwo batatora umuyobozi, haba harimo umuntu usa n'ubayoboye. Ijanisha rinini ry'abagize itsinda bakora ibyo akoze, byinshi mu byo avuze bakabyemera. Nta wamutoye, nta nubwo bavuganye ko ari umuyobozi wabo, ariko buri wese mu buryo nawe atazi amufata nk'umuyobozi. Bishobora guturuka ku bitekerezo atanga, ku mikoro afite, imyaka afite, cyangwa se umwanya n'icyubahiro asanzwe afite hanze aha ngaha. Buri tsinda kandi mu buryo ritumvikanyeho riba rifite abanzi cyangwa se abo rifata nk'abantu badahuje naryo. Ni abari hanze yaryo batari abanyamuryango, bari mu bindi cyangwa mu yandi matsinda. Uko itsinda riba rinini niko n'imbere muri ryo hacikamo utundi dutsinda duto. Turi mu itsinda rimwe kubera ko twese turi abakozi b'ikigo kimwe, ariko muri twebwe hagiye harimo andi matsinda ya babiri babiri cyangwa se batatu cyangwa se barenze batatu, bafite ukuntu ari inshuti kurusha abandi, banafite ibyo baziranyeho mwebwe mutazi. Birasa no guhangana cyangwa se guhiganwa ariko kuteruye. Abantu ntabwo ari ibinyabuzima byiza birangwa n'urukundo, Birwana gusa ari uko birimo kwitabara nyuma yo gusagarirwa. Ahubwo ni ibinyabuzima bihorana icyifuzo gikomeye cy'ubushotoranyi. Iyi ni imiterere karemano yabo. Ni amagambo ya Sigmund Freud. Twese tugaragara nk'abantu beza, bitonda kandi bashyira mu gaciro, batagira uwo babangamira. Ariko buri wese afite urundi ruhande rushobora kumusunikira mu bushotoranyi. Ibi abantu babikoze mu bihe byashize, n'ubu baracyabikora. Gusa nta muntu ukunda kwitekereza nkaho nawe yabikora. Tugira ubushotoranyi buri ku rwego rutandukanye. Hari ababikora ku rwego runini, abandi bakabikora ku rwego ruto. Impamvu zitera buri wese kwitwara uku nguku ziratandukanye. Benshi ntabwo tubyita ubushotoranyi kubera ko tuvuga ko impamvu zabiduteye zumvikana. Ubushotoranyi bw'abantu buturuka ku bwoba n'umutekano muke biyumvamo kurusha uko buturuka ku bushake bwo gushotorana, kubabaza no gutwara iby'abandi. Kugeza ubu abantu nizo nyamaswa zizwi byemezwa ko zifite ubushobozi bwo kwiyambura ubuzima, kwiyahura. Igihe icyo ari cyo cyose ushobora kubura akazi kawe kari kagutunze, cyangwa se ugatandukanywa n'abo wakundaga. Ni ibintu bigutera ubwoba bw'ahazaza ku rwego runini. Ibi bishobora kuba kuri buri wese, kandi abantu benshi bashobora gukora ibyo bashoboye byose kugira ngo bave muri ibi bihe. Bashobora kwemera gushotora no guhohotera abandi kugira ngo iki kibazo cyabo gikemuke, kimwe n'uko nabo ubwabo bashobora kwibabaza kugeza no kukwiyica. Ku rundi ruhande, abantu basanzwe bifitemo ubushotoranyi mu buryo buhoraho, bo bashobora kuba bahora biyumva nk'uko twiyumva iyo turi mu bibazo. Ubwoba tugira iyo twatakaje akazi, twapfushije abantu cyangwa twatandukanijwe n'abo dukunda, bo bashobora kuba babuhorana. Ubuhemu, ubushotoranyi n'ubugizi bwa nabi bwabo buhoraho bushobora kugira inkomoko muri ubu bwoba n'umuhangayiko bahorana. Bamwe muri bo babona abandi nk'ibintu byo kugenzura aho kubabona nk'abantu. Isi yuzuye abantu bafite urukundo n'impuhwe, ariko benshi muri bo bitewe n'impamvu runaka impuhwe zishobora kubavamo. Ibi bishobora kubaho nko mu gihe cyo guhana cyangwa guhora. Kuba ukunda abantu kandi ugira impuhwe ku buryo utanabangamira n'urushishi, ntabwo bivuze ko izo mpuhwe zawe uzanazigirira umuntu bivugwa ko yakoze amabi menshi, nko guhohotera umwana cyangwa se umunyantege nke. Dore n'ingingo ituranga. Muri twe hahora intambara y'ibisekuru n'ibihe abantu bavutsemo. Uri kiremwa cy'ibihe wavutsemo ukanakuriramo, kimwe n'undi uwo ari we wese, ibihe wavutsemo nibyo byakugize uwo uri we. Biguha ibitekerezo n'imyitwarire ufite, waba ubizi cyangwa utabizi. Inshuro nyinshi abubu baba ari babi kurusha twebwe twavutse mu myaka yashize. Baba ari babi cyane cyane mu birebana n'umuco, indangagaciro n'imyitwarire. Ese ubu turagana he? Gusa ntabwo ari ikosa ryabo, nibyo bihe bavutsemo. Nyereka uko witwara, ndakubwira igihe wavukiye. Abantu bahorana icyifuzo cyo kwitandukanya n'abavutse mu myaka yashize. Bo baba bashaka kurema icyerekezo gishya mu buzima. Bitewe n'imyaka ufite, ibitekerezo byo mu gihe wavutsemo bisa n'ibishaka kugufungirana, bikakubuza kubona ibigezweho. Buri gisekuru kigira imitekerereze, imyizerere, imiziririzo. Abantu bavutse mu mpera z'umwaka w'1800 batandukanye n'abavutse mu 1950. Umwana w'umukobwa w'imyaka 16 urarana na telefone ye atandukanye n'umusaza w'imyaka 80 utibuka amazina y'abana be bose. Umubyeyi wese agerageza kwigisha uwo yabyaye ibyo nawe yize mu gihe cye. Gusa buri mwana nawe agerageza kwishakira ibishya. Iyi ni imwe mu mpamvu yo kumvikana guke hagati y'abubu nabo mu bihe byahise. Tukivuga ku bubu, uyu munsi nibwo abantu benshi bakeneye gukundwa no kwitabwaho kurusha ikindi gihe cyose cyabayeho. 6000 niwo mubare wa tweet cyangwa se ubutumwa abantu bandika kuri Twitter buri segonda ku isi yose. 6000 nizo nke zishoboka. 1,052,000,000. Uyu ni umubare w'abantu bajya ku rubuga rwa Facebook buri munsi. Kuva iyi si yabaho, nta buryo bw'itumanaho bukoresheje ikoranabuhanga bwigeze bubaho ngo buhuze abantu benshi, abato n'abakuru, ngo buteze amakimbirane menshi, bubanisha abantu, buhuza abantu, butanya abantu, bukiza abantu, bwica abandi, bwungura abantu, buhombya abandi, buhindura ubuzima n'imibereho y'igisekuru kizima, kandi byose mu buryo butoroshye gusobanurira umuntu uwo ari we wese nk'imbuga nkoranyambaga. Twigeze kuvuga uburyo icyerekezo cy'inyoko muntu yose cyubakiye ku bwoba. Kwiyandikisha ku mbuga nkoranyambaga, gutaha ubukwe no kubukora, kugura ibigezweho no kugurisha ibigezweho, byose tubikora kubera ko dutinya ko tutabikoze twakwisanga tutakiri mu bandi. Muri make, ibi byose ni uburyo bwiza bwo guhamagarira abantu kudukunda no kuduhitamo mu bandi. Iyi ni indi ngingo Robert Greene yanditse mu gitabo The Laws of Human Nature. Ni ubuhe buryo abantu bakoresha kugira ngo bakundwe cyangwa se bishimirwe n'abantu benshi? Mu mwaka wa 1895 mu Bufaransa, umwana w'umukobwa witwaga Gabrielle Chanel yapfushije nyina. Yari afite imyaka 11 y'amavuko. Yari afite se witwaga Albert Chanel. Albert Chanel yari umucuruzi ukomeye cyane wagendaga imihanda yose mu bihugu byose, akaba atarakundaga inshingano zirebana n'urugo. Mu guhunga izi nshingano, agipfusha umugore, yafashe abana be barimo na Gabrielle Chanel abohereza mu bihaye Imana, mu babikira, ngo abe aribo babarera. Kuva ku myaka 11 y'amavuko kugera ku myaka 18, Gabrielle Chanel yarezwe n'ababikira. Bivuze ko yarezwe mu buryo bw'ikinyabupfura cy'abihaye Imana. Nta burenganzira yari afite bwo kumva no kubyina imiziki, kwambara ibyo ashaka, gukina imikino imwe n'imwe n'ibindi abana benshi bemerewe. Ibikorwa yakoraga byabaga ari ugusenga no gusoma. Yakundaga gusoma ibitabo bivuga ku nkuru z'abakundana. Agize imyaka 18 y'amavuko, yagiye kwiga mu ishuri ry'ubudozi. Aha yahaboneye ubwigenge atari yarigeze abona mbere. Iki gihe yanagiye gukina ikinamico, akina ari umukobwa witwaga Coco. Iri zina rya Coco yahawe muri iyi kinamico ryahinduye ubuzima bwe bwose. Igihe yakinaga iyi kinamico, hari umukire wamubonye aramwikundira. Yari umukire wazunguye imitungo y'umuryango we. Yari afite chateau. Uyu mukire yasabye Gabrielle Chanel kuza bakijyanira, akajya kwibera muri chateau. Muri iyi chateau hahoraga abantu bakomeye cyane, abakire, ibikomangoma, abagore b'abasirimu bambara amakanzu meza agezweho y'igiciro kinini, bitera imibavu cyangwa se parfum zihumura neza, bambaye imitako ya zahabu, umuziki, imikino n'ibindi byinshi atari yarigeze amenya mu buzima bwe bwa mbere yabisanze hano. Gabrielle akigera muri ubu buzima yarishimye cyane, arabukunda, akumva nawe arashaka kuzatunga izo kanzu, iyo mibavu nayo akumva arayishaka, n'abagabo bubatse bafite abagore n'abakumva arabifuza. Ibi kandi koko yaje no kubigeraho. Adoda amakanzu meza, akajya yitera imibavu ihumura neza, ndetse atangira kumenyekana aho ngaho muri iyo nzu nini cyangwa se chateau yabagamo. Akimara kubona ibintu byose yifuzaga, amakanzu meza, imibavu, abagabo, ndetse yaranamenyekanye cyane muri iyo nzu yose, yatangiye kumva bya bintu atakibikunze, atakibishaka. Yari yarabibonye cyane ku buryo yumvaga bitakimushishikaje. Nta gishya cyari kikibirimo. Iki gihe yatangiye kwifuza ibintu bishya. Buri gihe iyo yabonaga icyo yifuzaga, yahitaga yumva yifuje ikindi, cya kindi akumva atakigishaka. Yatangiye kumva noneho ashaka ibintu bitandukanye n'iby'abandi. Yatangiye kumva ashaka kwiyambarira imyambaro y'abagabo. Yadodaga imyambaro y'abagabo imukwiriye neza, akaba ariyo yiyambarira. Muri iki gihe abagabo bahabwaga uburenganzira bwinshi kurusha abagore. Kwambara imyenda y'abagabo rero byamuhaga ubwigenge bwinshi, akumva aribyo yishakira. Nk'urugero, muri iki gihe kwicara ku ndogobe kw'abagore ntabwo byabaga ari nk'uko abagabo bicaraga ku ndogobe cyangwa se nk'uko bayicaraho. Abagore ntabwo bicaraga ku ndogobe nka kuriya twicara ku mapikipiki uyu munsi, ukuguru kumwe ku ruhande rumwe, ukundi ku rundi. Bo bicaraga nk'abicaye ku ntebe, amaguru yose ari ku ruhande rumwe. We yari yaradoze imyambaro y'abagabo yo kwicarana ku ndogobe. Ibi byatumaga yicara ku ndogobe nk'uko abagabo bayicaraho. Byatumye avugwaho cyane muri ako gace bari batuyemo. Abagore benshi bibazaga uburyo abigenza ngo abone ubwo bwigenge. Batangiye kuza kumwegera bamubaza uburyo yadoze iyo myenda, bakanamusaba kubadodera amakanzu meza cyane nk'ayo yambaraga. Uko niko business ye y'ubudozi yatangiye kuzamuka. Mwibuke yari yarize ubudozi. Wa mugabo wamuzanye kuba muri iyo chateau yaje kumusaba gushinga inzu y'ubudozi ngo ajye adoda imyenda yigurishe, kubera ko yabonaga ko azi kudoda imyambaro myiza n'abantu benshi babikunda. Gabrielle Chanel yashinze iyo nzu y'ubudozi ayita Studio Coco. Coco muraryibuka ni rya zina yakinnye yitwa muri ya kinamico mu myaka yashize. Muri kwa gukunda ibintu bitandukanye n'iby'abandi, yatangiye kujya ajya no koga mu mazi magari. Muri iki gihe abagore nta burenganzira bwo kujya koga mu mazi menshi bagiraga. Birumvikana ko nta n'imyambaro yo kogana yabagaho. We yidodeye maillot de bain cyangwa se ya myambaro yo kogana ya mbere. Niwe muntu wa mbere wadoze imyambaro y'abagore yo kogana mu mazi menshi ku isi yose. Uko yakomezaga gukora ibi ngibi yarushijeho kumenyekana, bigeraho bivugwa ko ari we muntu wa mbere ku isi wambara neza kandi uzi kudoda imyambaro myiza. Ya nzu ye y'ubudozi yise Studio Coco yayihinduriye izina ayita Coco Chanel. Abazi iby'imyambaro iri zina bararizi. Ibikapu, imibavu, imyambaro n'ibindi byinshi bya Coco Chanel kuri iyi si birazwi cyane. Abazi ibyo kwambara barabizi. Iyi nzu ya Coco Chanel izwi hose ku isi, iri mu za mbere kuri iyi si. Uyu munsi igicuruzwa cy'uru ruganda rwa Coco Chanel kizwi cyane ni parfum cyangwa se umubavu witwa Chanel numero 5 cyangwa Chanel numero ya 5. Niyo parfum yagurishijwe cyane kurusha izindi zose ku isi mu myaka irenga 100 ishize. Mililitiro 35 zayo zigura miliyoni 50 z'amanyarwanda. Mililitiro 50 za parfum ya Chanel numero 5 zigura miliyoni 71 z'amanyarwanda. Dore uburyo iyi parfum cyangwa se uyu mubavu Madame Chanel yawukoze akawugurisha. Yagiye mu ruganda rukora imibavu, agerageza cyangwa se yihumuriza imibavu itandukanye, aza kugwa ku mubavu umwe yumva guhumura nk'indabo, ariko mu by'ukuri utamenya ngo ni indabo z'ubuhe bwoko, wumva ari indabo zivangavanze ku buryo nta muntu wapfa kumenya ngo ni izihe ndabo naho yazikura. Yafashe iyo parfum cyangwa se uwo mubavu, ahitamo icupa ryiza ryagaragaraga neza icyo gihe, ayishyiramo. Akora amacupa menshi nyine ameze gutyo, ashyiramo iyo parfum. Iyo parfum ntabwo yahise ayigurisha, yayishyize mu macupa. Ayo macupa ayakuraho ibirango byose, ayakuraho izina, ayakuraho ibiranga ibigize parfum byose. Icyo yakoraga, iyo umukiriya ukomeye w'umukire cyangwa uzwi cyane yazaga kugura imyenda muri butike ye, yamushyiriraga agacupa k'iyo parfum mu isakoshi akayijyana. Iyo parfum yanayiteraga muri butike ze zose aho ziri, ku buryo aho ari hose n'ahakorera hose hahoraga hahumura gutyo. Abantu binjiraga muri ayo maduka bakundaga iyo mpumuro, ariko batazi ngo ni iyihe parfum yatewemo aho ngaho. Iyo bamubazaga nawe yababwiraga ko atazi aho iyo mpumuro irimo guturuka. Abantu bose batangiye kujya bagenda bavuga iyo parfum bajya bumva kwa Chanel ihumura neza, ariko hakaba nta muntu n'umwe uyizi kubera ko nta handi bayumvise, ndetse n'abo yayihaye ntabwo bazi uko yitwa kubera ko nta zina riyiriho, nta n'ikirango kiriho. Parfum yabaye parfum ikwira mu mujyi hose, abantu bakajya bumva iyo mpumuro ariko batazi ngo ni impumuro yitwa ngo ikihe parfum. Ahantu hose hagezweho habaga hari iyo mpumuro. Ibi byayigize parfum y'iyobera. Kera kabaye ubwo Chanel yaje gutangiza parfum nshya yakoze yise Chanel numero 5, abantu baje kumva impumuro y'iyo parfum ari ya yindi bumva ahantu hose hagezweho ariko batazi ngo ni iyihe. Ni ukuvuga ko abantu bari basanzwe bazi Chanel numero 5 ariko batazi izina ryayo. Icyo yakoze, yamenyekanishije parfum mbere yo kumenyekanisha izina. Izina ryaje abantu basanzwe bakunda iyo parfum. Byatumye ikundwa kandi yamamara ku isi yose, ku buryo kugeza ubu ngubu ariyo yaguzwe cyane ku isi yose mu myaka 100 ishize. Muri icyo gihe ndetse n'uyu munsi, abantu bakora ibihangano barabihisha bakabisohora ku munota wa nyuma igihe cyo kubimurika cyageze, hirindwa ko hari abantu bazabyigana bakabigurisha make mbere y'uko bimurikwa. Chanel Coco we ntabwo ari uko yabigenzaga, ahubwo ibihangano bye yakoraga ku buryo abikwirakwiza mu bantu benshi kandi ku mafaranga make. Iyo yakoraga parfum cyangwa se imyambaro mishya, yahitaga anakora indi ya make yo gukwirakwiza mu baguzi ba mikoro make, babyita kwipirata. Mwibuke akiri umwana yapfushije nyina, isa amwohereza kurererwa mu bihaye Imana kubera ko atari afite umwanya wo kumurera. Bivuze ko atigeze agira urukundo rw'ababyeyi n'umuryango. Igihe yari amaze kuba umucuruzi ukomeye rero, usibye amafaranga yanashakaga gukwirakwiza ibikorwa bye mu bantu benshi. Yashakaga ko abantu bakunda ibikorwa bye nubwo batamuha amafaranga. Urukundo atahawe mu buzima bwe bwose yashakaga kurubona binyuze mu bikorwa bye. Robert Greene yakoresheje iyi nkuru mu gitabo cye agaragaza imyitwarire abantu bagira iyo bifuza gukundwa cyangwa se iyo bifuza kwifuzwa n'abantu benshi. Urugero, igihe Coco Chanel yamenyaga ko yifuza abagabo basanzwe bafite abagore, yamenye ko iyo wifuza ibintu byifuzwa n'abandi bantu benshi bituma urushaho kubyifuza. Abantu bashatse iyo babwiwe ko bashatse ari umuntu mwiza bituma barushaho kumukunda, kubera ko babonye ko n'abandi bamukunda, babonye ko uwo muntu ari igitangaza. Kimwe n'iyo bakubwiye ko inkweto zawe ari nziza, urushaho kuzikunda, rimwe na rimwe ukanabeshya ko waziguze amafaranga menshi kurusha ayo waziguze mu by'ukuri, kugira ngo ugaragaze ko urwo rukundo bazifitiye atari urw'ubusa. Yakoresheje iri hame maze uko asohoye igicuruzwa gishya, yaba umwambaro cyangwa umubavu, agakora ku buryo buri wese avuga icyo gicuruzwa cye. Yakoraga ku buryo agikwirakwiza hose. Yakoraga ku buryo abantu bose bifuza icyo gicuruzwa cye. Ibi ni ibikorwa amamiliyari y'abantu uyu munsi ku isi yose basubiramo inshuro zitabarika. Bakora byose ngo babwirwe ko twakunze imyambaro bambaye, imibavu biteye, imodoka bagendamo, ndetse ko twanabakunze nabo ubwabo. Mu buryo tudatekerezaho kenshi, imyitwarire yacu twese ni imwe, yaba abantu bo mu binyejana biheruka cyangwa se abantu b'uyu munsi bo mu kinyejana kigezweho cya 21. Ni imyitwarire ituranga twese, twabishaka tutabishaka.